Nguhaye ikaze kuri Robert TV Show, wamaze gukora subscribe, nawe utarayikora ndakwinginze kugira ngo ukore subscribe, hanyuma tujye tubana gatanu kuri gatanu. Uru ni urugendo rutoroshye rwo kuva mu Rwanda werekeza Tanzania. Nahabonye byinshi, nawe ngwino tugiye dutemberane urebe ukuntu byari byifashe. Uyu motari yitwa Tumaini, ni umumotari nsanze hano Tanzania, aramfashije anjyanye aho bita Benako, ubwo nibwo ngiye gufata bisi ijyana aho bita Kahama. Rero hano hanjye barimo leta rero kugira ngo tuzagiye tumaze igihe kingana cyane muri Tanzania, imyaka yose tugiye muri Tanzania ni Tanzania. Wowe uri Umutanzania ariko nyine uzi indimi zose, numvise uvuga Ikirundi, Ikinyarwanda, Igihangaza, izo zose ni indimi zikoreshwa no muri Tanzania. Igishubi wese mwana Tumaini, moto itwaye imyaka ingahe? Imyaka 10. Hanyuma ubuzima bwabo muri Tanzania ubona bumeze gute? Wowe wamaze igihe kinini ubona ubuzima bwo muri Tanzania bumeze gute? Nta kibazo kabisa. Ubona bagira amategeko menshi, kuko reba hano twebwe ntabwo ushobora kugenda mu muhanda utambaye kasike, ariko hano ndabona uri kugenda ubemerewe no gutwara abantu barenze umwe, batanu bapakiye. Ufite umugore n'abana? N'abana batanu. Oya si wowe uri gusetsa n'abantu washatse ryari? 2015. 2015. Okay. Ubu nyine moto niye ikugaburira? Ntunze, ariko ndi umuhinzi. Uri umuhinzi? Okay. Ni iki cyera cyane inaha? Cyane cyane nzi ko waba umuceri. Ni ikindi kintu cyaba cyera hano? Aha ngaha ntabwo hajya hera umuceri. Umuceri weraga Singida. Singida. Iyo kurira kinaha iwacu n'ibitoki, ibigori, imyumbati n'ibindi birimo bitari igihe kirekire. Urugendo rutari rworoshye habe na mba. Urugendo rwo kuva ahitwa Benako werekeza Kahama uri muri bisi ni amasaha 7. Rero ibaze kugenda urugendo rw'amasaha 7 uhagaze muri bisi nta n'umwe ukwitayeho, n'iyo waba utwite, n'iyo waba uhetse umwana, ugomba guhagarara mpaka ugeze iyo ujya. Aha rero niho nabonye icyo bita shira umuteto, kuko urugendo rw'amasaha 7 uhagaze ni menshi. Rero i Kigali nta shira umuteto tugira. Habari za usiku. Mungu iko mwema. Sasa hivi niko Tanzania, sehemu inaitwa Kahama. Toka Rusumo kufika hapo ni mbali sana. Nachukua basi unafika kwa hiyo town. Hiyo town inaitwa Kahama. Ni mbali. Aha rero nari nagezeyo ndi kumwe n'abavandimwe bari baje kunyakira. Rero ikindi kintu nabonye gitangaje ni uburyo mu perezida waho agenda muri cortege y'imodoka zirenga nka 50, ukabona moto zidekoye ewana, ukabona ubona ni ibintu byinshi. Noneho ikindi gitangaje ni uburyo abaturage ubabona bari ku mihanda bafata amafoto, nta ubakumira, nta mupolisi uri kubabuza gufata amafoto. Mbega ni ibintu utasanga ahandi. Reba nk'izo moto nyine uburyo zimuherekeje. Ikindi rero gitangaje, reka ze uzukirebe mu kanya, uraje urebe uburyo imbwa yambuka umuhanda. Kandi umuperezida agiye guca, uze urebe, wihere ijisho gatoya, urebe umwanya mu minota mike yiraje, ubone imbwa igiye kwambuka umuhanda, urebe uburyo do, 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 reba, uraje irebe, ngiyo, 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 wayibonye. Sha, byarantunguye, birantangaza uburyo imbwa ihita yambuka umuhanda ntawayikumira. Mbega ni muri Tanzania nyine, nawe urabyumva. Abaturage baho bahagaze ku mihanda, abari kwirira, mbega ntawe ushobora kuvuga ngo ibyo ni ibiki ufite, oya. Reba ahangaha noneho abaturage umugeni yamaze gutambuka, abaturage basubira mu mirimo yabo bakicururiza. Uriya abazunguzayi, abafite amafi, abafite inkweto, abafite ibiribwa ku muhanda. Aha noneho ni ahantu twari tugiye gufata akaboyiro ka mu gitondo, ni ku muhanda, nta byo kujya mu nzu, amasafuriya ateretse aho ku muhanda, niho batekera. Bari bafite akaboyiro k'ihene karyoshye, ndakagutuye, uhageze nawe wumva wakumva nta handi wazongera kuba. Reba uburyo ako kaboyiro kasaga. Aba ni abashuti banjye rero twari twicaranye tugiye kurya akabayiro na capati. Mbega ubuzima bwaho ni ubuzima, mbega uyu ni umuseriveri wari ukazanye kugira ngo turye n'agasenda, umva ni bya ni kwa kazi kose gakomeye. Ngiyo, iyo nambariye urugamba mba nambariye urugamba. Aha ndi Tanzania, ndimo ndakora akazi. Iyi ni spanner, iyi ni pince. Sasa ngiye gukora icyo bita ndimo ndakora muri suspension. Rero nyuma yo kurya ni ugukora akazi, uko ubibona nawe ugakora akazi ugakoranya umwete. Aha nari ntangiye akazi k'ubukanishi. Hera amaso ukomeze urebe video. Aha rero murabona ko nari ndi mu gukanika, ndimo ndakora imodoka. Hari abazi ko ntazi gukora, ndakora ngiye akazi kose mbonye ndagakora. Cyane ko politiki yacu ivuga ngo twihangire imirimo. Rero aho ugeze hose kura amaboko, cyane cyane rubyiruko kura amaboko mu mufuka ukore. Hari indirimbo kera abahanzi baririmbye ngo Tom Close yaririmbye ngo kunja ipataro ukore, kura amaboko mu mufuka, shakisha imirimo ukore, udakora ntakarye. Rero muvandimwe nshuti unkurikiye, ndakwigisha kugira ngo ntuzasuzugure akazi ako ari ko kose. Akazi uzabona kaguha amafaranga uzagakore, akazi utazakora ni ak'ubugizi bwa nabi. Wowe nukora akazi, wakogosha, wakanika, wasudera, wakubaka, apfa kuba ari akazi, kandi ni akazi kazaguhesha kugera ku iterambere. Rero wisuzugura akazi, wowe w'umukirina wisuzugura akazi, waba uri umushoferi kora akazi kawe neza, waba uri umukanishi gakore neza, waba ufite akazi ko muri leta gakore neza, kuko ntuzi ko ejo hazaba hameze. Rero kugira ngo tubeho turakora, dukure amaboko mu mifuka, rero dukore, ntidusuzugure imirimo yacu, tuyikorane umwete n'ubwitonzi n'ubushishozi, kandi bizaduha kugera ku iterambere. Rero wowe unkurikiye utarakora subscribe, jya ukora subscribe tujye tubana mu biganiro byanjye byankoraho byose, kugira ngo ujye utanga inyunganizi yawe, ndetse uduhe n'igitekerezo kugira ngo ibyo dukora bijye bibageraho 5 kuri 5. Rubyiruko rero mwe mwese mugifite imitekerereze yo hasi ivuga ngo ntago nakora akazi, nawe umva gakore, gakore, gakore. Aha abavandimwe murabibona ko njyewe nta na kimwe ntazakora, akazi kose ni akazi, ni akazi, nta mpamvu yo gusuzugura akazi. Aho waba wicaye hose, kanika, ogosha, motara, kila kitu, kazi kose, gusa urebe ko ushobora kubona chapa. Yego. Ntugasuzugure akazi. Nyuma y'akazi kose habaho kubyina no kwishima ndetse no kurya, byari ibintu by'umunezero. Yaba tumaze gukora ya muzike, tukika muzike. If I walk down the street, is a Rico Younger. Oh, oh, no, no, I can't take it. Oh, oh, no, no, I can't stand it. Oh, oh, no, no, I can't take it. Oh, oh, hey. She loves to criticize, force and fight. She likes to criticize and force and fight. Me say, oh, oh, no, no, I can't take it. Oh, oh, me say I can't stand it. Oh, oh, no, no, I can't. Boom! Select. Love the video, man. Oh, oh, destroy my life. Oh, my commanding wife. She wants to destroy my life. Oh, oh, no, no, I can't. Oh, oh, I can't stand it. Oh, oh, no, no, I can't. Boom! Select. Love the video, man. Oh, oh, my commanding wife. She wants to destroy my life. Oh, my commanding wife. She wants to destroy my life. Oh, oh, no, no, I can't. Oh, oh, aha, oh, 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 Ndagushimiye wowe warebye iyi video ukayirangiza, ndagushimiye wowe wampaye umwanya tukabana mu rugendo rwose twakoze. Uwiteka aguha umugisha, aguha amahoro. Kandi nawe utarakora subscribe, kora subscribe, share, like na comment, tujye tubana. Hasta la vista.